Utarareba Straw, iyi filime rwose irebe mu ncamake hano nyikuzaniye, irababaje. Filime yacu itangira uyu mugore aryamye, yari afite umwana w'umukobwa wari urwaye, ariko yagiraga ubwoba bwo gutuma umwana akaraba wenyine kubera ko yakundaga kurwara igicuri, akavuga ati: "Si uyu mwana wanjye arakaraba yenyine ntagwe muri dushe?" Ariya yabaga wenyine kandi yari afite ubwoba bw'uko umukobwa we yaba ari wenyine kubera uburwayi yabaga afite. Umukobwa yamubwiye ko mwarimu ahora amuserereza imbere y'abanyeshuri, amutuka kubera ko atari afite ibi $40 yo kurya saa sita, bityo akaba yarayamutumye. Hanyuma Junior yasezeranyije umukobwa we ko yari gukora ibishoboka byose kugira ngo abone ayo madolari. Gusa nyiramazu, nyir'ibyondo, yakomeje kugenda, yari yamuhaye igipapuro cya préavis kimusohora hanze. Hanyuma yahise aza hano hahandi n'ubundi yakoraga, aza kugira ngo akore akazi ke yakoraga ahantu mu ka alimentation. Ariko ageza umukobwa we ku ishuri, amusezeranya ko arakora uko ashoboye kugira ngo abashe gutuma umukobwa we abona $40 kugira ngo mwarimu adakomeza kuzajya amuserereza. Gusa nubwo byari bimeze gutyo, uwo mugabo yakomeje kuzajya atonganya uwo mukozi we. Hanyuma abakozi be bamugiriraga impuhwe, bakamuha udufaranga kubera ko babaga bazi ibibazo ari kunyuramo. Hanyuma yakiriye telefone yo ku ishuri. Iyo telefone yamubwiraga ko akeneye kuhagera vuba vuba kubera ko hari ikintu cyihutirwa cyari kikize. Yaje gusaba uruhushya boss we wamwangaga, arangije amuha iminota 30, aramubwira ati: "Iyi minota 30 nutagaruka wibwirize uhite utaha." Kubera ko yari afite kuri konti $47, yahise ajya muri banki kugira ngo abashe kujya kubikuza amadolari ye 40, ariko baramwangiye, baramubwira ngo ntabwo bamuhereza $40, konti yabisa n'isigariye ubu aho. Bituma aza ku ishuri, aza kubwira, asanga umukobwa we ba bantu bakozi ba leta nyine baramutwaye, baba social workers, kubera ko n'ubundi ntabwo yitaga ku mwana we. Mu kugenda hari umuntu wamugonze, amaze kumugonga yakomeje kwiciraguraho, ariko birangira uwo yari umupolisi, bityo yari akwiriye gufata uwo mugore akamurenganya, akamushinja ko ibyaha cyangwa kuba yagonzwe ari uruhare rwe. Hanyuma ibyo byatumye anyagirwa, anakererwa iminota amasaha 2 kandi bari bamuhaye iminota 30. Ibyo byatumye boss abona impamvu yo kumwirukana kuko n'ubundi ntiyamukundaga. Hanyuma ageze mu rugo, boss yaranamwirukanye, yanamwimye n'amafaranga, asanga nyiramazu kubera ko atari yarishyuye inzu, ibintu bye byose yabijugunye hanze. Yo Junior yari umunyabibazo, yarasakuje na se gusakuza, ariko ibyo ntibyagira icyo bitanga. Ako kanya yahise asubira kuri boss we, aribwo ibisambo byaje kubatera. Bimaze kubatera bivuga izina rye, birangije bimutunga imbunda, arabarwanya, asigarana imbunda ye. Hanyuma uwo mugabo, ni ukuvuga boss we, yahise atangira guhamagara polisi, arayihamagara kugira ngo babashe kuza kumufata. Yavuze ko yari ari muri gahunda zo kumwiba. Amaze guhamagara anamushinja, avuga ngo: "Umva, urajya gufungwa." Yahise amurasa kuko yari afite imbunda yari yatse igisambo. Arangije ahita afata sheke y'amafaranga ye, ahita ajya muri ya banki kugira ngo abashe kubikuza $520. Ibyo byatumye uwo mukashi yanga kuyamuha ngo nta rangamuntu afite, birangira akuyemo imbunda. Mu gukuramo imbunda yari afite igikapu, icyo gikapu cyari kirimo igikinisho umwana we yari ari gukora cya projet yo ku ishuri, ariko bahise bahamagara polisi, bavuga ko atari igipipe ahubwo yari afite igisasu. Ibyo byatumye biba intambara, umuntu w'umusazi aramugwira mu bari bari muri banki, ariko ibyo yatekerezaga byari umukobwa we, kubera ko umukobwa we yari ari gukora uko ashoboye ngo abone ayo mafaranga, agaragarize leta ko afite ubushobozi bwo kwita ku mukobwa we, bareke kumutwara, kuko yari afite ubwoba bwo kugira. Bwa mbere na mbere yagerageje kubihisha, ariko ntabwo yari azi ikibazo yari afite. Burya umukobwa we yari yapfuye. Amaze gupfa, ibyo byatewe na FBI yahamagaye. Amaze gupfa, birangira n'ubundi ibyaha bikomeje kuba byinshi. Yatekereje neza, asanga buriya yagombaga gufungirwa kwica boss we, agafungirwa kuba yarakoranye n'ibirara. Mu gihe yatekerezaga ko ibyo byose ari kubikorera umukobwa we Jania, byarangiye yibutse neza ko umukobwa we yari yaraye apfuye, bityo yari yaraye aryamye wenyine. Ibibazo byose yari yanyuzemo ku munsi wakurikiyeho nta byari byabaye. Ibyo byatumye yibuka neza ukuntu yagendaga yivugisha no ku ishuri. Burya nta muntu wari umuhamagaye igihe yahitaga yiruka ajya ku ishuri. Ibyo byose byari mu bitekerezo bye. Yagaruye ubwenge yakererewe, FBI yari iri hanze kandi yiteguye kwinjira. Ubwo rero ikibazo yari afite cyari amafaranga, ariko nanone ntakamenye ko umugore, umukobwa we yari atakiriho, kugira ngo abashe kumufasha cyangwa ibyo akora byose aze kuza kubimufashamo. Ibyaha byari bimaze kuba byinshi kandi ikibazo yari asigaranye cyari gikomeye cyane kubera ko nta miyaga bari kumushyiriramo. Hari umupolisi mwiza wagerageje gukomeza kumuganiriza, hanyuma birangira amaze kwinjirirwa n'abashinzwe umutekano bamugezeho, birangira asanze byari ibitekerezo gusa, ntabigeze baza, ahubwo batangira kumubwira uko abigenza kugira ngo abashe gusohoka. Yari umuntu mwiza ku buryo yigeze gusohora n'umukecuru wari urwaye diyabete, akamujyana hanze, bigaragaze ko ntabwo yari umugizi wa nabi. Icyo yari agamije nta. Ntago cyari kugira. Nanone nyuma yaho abantu bo hanze bamenye ko icyo cyari igisasu, bityo bafata gahunda yo kwinjiramo, kubera ko icyari cyabateye ubwoba cyari uko uwo mugore yari afite igisasu. Byaramubabaje cyane, yabuze umwana we, ata umutwe. Ibyamubayeho byose byari uguta umutwe. Ubwo rero yagombaga kwirengera ingaruka z'ibyabaye n'ibyo yashinjwaga. Ariko hari umupolisikazi mwiza n'umugore manager w'iyo banki wasohotse yizeye ko bari bumurenganure. Hanze abaturage bari basaze, bari kuvuga ngo bamurekure, ntagire icyo bamutwara, kubera ko hari live yari yatambukijwe n'umukozi wa banki wari urimo imbere, bituma bibasha kugira. Nicole rero yakomeje kuba hafi y'uwo mugore, akomeza kumugenda uruhande. Uwo mugore yangaga gusohoka kubera ko yari azi ko hanze hari umupolisi witwa Raymond washobora kumugirira nabi. Hanyuma yahise asezeranywa n'uwo manager wa banki, amubwira ko yari kuzakomeza kwita ku mwana we. Ariko manager wa banki we yari abizi neza ko uwo mukobwa we yari yapfuye, bari babimubwiye mbere, bityo akaba ari trauma yari yagize yamushyuhije umutwe, agarwana intambara zidafite ikintu zari kumara. Hanyuma mu gace gakurikiye batwereka ukuntu polisi hanze bamubwiye ati: "Witonde, witwararike, kubera ko nusohoka nabi baraza kukwica." Ubwo rero uko byagenda kose yakomeje gukomeza kumva ko umukobwa we agihari kandi ntawe uhari. Igihe yajyaga mu gitondo koza umwana we, burya uwo mukobwa we ntawe wari uhari. Noneho umupolisi amaze kumugira inama yo kumanika amaboko cyane kandi agakora ibishoboka byose kugira ngo atabasha gukora ikosa iryo ari ryo ryose ryari gutuma bamurasa, kuko yari amaze akanya afashe banki kandi abifata mu bintu atari azi. Ubwo rero bamaze kumugira inama, yagombaga gukora igishoboka cyose kugira ngo birangira amaze kwisanga. Buriya uwo mwana we yivugishaga, ibyo yakoraga byose, na mwarimu amuvugisha na directrice, nta muntu wari wamuhamagaye. Ubuzima yabagamo bwo kuba ari umufille-mère, afite umwana urwaye, afite akazi kamurucaga katumaga yirirwa ahagaze, na boss wahoraga amubwira nabi, ibyo byose ni ibintu byamucanganyukishije. Abakiriya nabo birirwaga bamutuka, bamubwira nabi. Ariko birangira noneho yisanze amenya ubuzima arimo, ibyo biramubabaza cyane, biramumurya. Iyi filime rero yakozwe kugira ngo bongere batekereze ku bihereranye n'abakobwa cyangwa abagore baba bonyine, barera abana bonyine, ubuzima babamo, noneho ibyo byose n'ukuntu babarenganya, bumva ko ari abantu b'abanyabibazo. Ariko rwose nta muntu wigeze umugirira impuhwe, n'umupolisi yageragezaga kwisanzuraho no kubwira, byarangiye n'ubundi nta kindi kintu bamufasha. Boss we icyamukozeho ni umutima we mubi n'ukuntu uwo mugore atarazi ko yari yapfushije umuryango. Njye nitwa Kai Proctor. Iyi filime niba utarayireba ukaba uyirebye gutya, nguhaye amakuru yose ajyanye n'iyi filime, umeze nk'uwayirebye. Inkuru y'uyu mugore iri mu nkuru zababaje. Nizere kuri bukore subscribe, share na comment. Njye nitwa Kai Proctor.